Ngo dore uko kingana, ni kinini, ni ikidumbari, ngo ni akazingo, nta biro gafite, ngo reba urutwe afite, n'icyo uzimarira. Ayo magambo, icyo gitutsi umututse kizamukurikirana ubuzima bwe bwose mpaka akuze. N'umutuka ari Muraho neza, murakaza neza kuri Bambariyoro. Iki ni ikindi gice cy'ikiganiro cyacu. Kora like, subscribe, share, utuhe na comment, utubwire uko ubitekereza ndetse n'ibyo wakwifuzaho ko twazaganira. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu. Uyu munsi turibanda ku bintu 10 umubyeyi atakabwiye umwana we mutoya. Ubushakashatsi bwagaragaje yuko mu bijyanye n'imitekerereze ndetse n'imyitwarire y'umwana, ibyo umubyeyi abwiye umwana bimugiraho ingaruka kandi z'ubuzima bwose. Rero numubwira ibyiza, yumva ingaruka ni nziza. Numubwira ibibi, n'ingaruka ntago zizaba nziza rwose. Rero turebe ku cyambere. Icyambere, wabaye uti. Iryo jambo ababyeyi mujya murikoresha mubwira abana batoya, wabaye ute? Ko se ubwo urarya ute? Se ubwo uri kugenda ute? Se ubwo uravuga ute? Umwana azabimaraho umwanya munini. Kandi umwana icyo umubwiye amubwiye nicyo yumva ari cyo nyine. Icyo amubwiye cyose aracyizera uko akimubwiye. Rero numubwira ngo urarya ute, uragenda ute, ubwo urareba ute, arabitindaho. Babyeyi mubyiteho, umwana, buri mwana wese afite speed cyangwa umuvuduko ibintu bye bigendaho. Hari umwana umenya vuba, hari umenya gahoro gahoro, buri wese atera intambwe uko abishoboye. Rero ibyo bintu byo kubwira umwana ngo uragenda ute, urareba ute, cyangwa uri ngo uri kurya ute, bizamutera kutisanzura mu bandi. Nagera mu bandi ntago azakina, ntago azisanzura, ntago azaba uwo ari we. Ahubwo azicara atuze ngo atagira icyo akora n'abandi bakamuseka. Azumva ko uko wavuze ikintu ariko n'abandi bakibona. Nuvuga ko afite ikibazo, nubona ko afite ikibazo mu mirire ye, mu bigendere, ukabimubwira gutyo, nawe azabyumva ko afite icyo kibazo, akeke ko n'abandi bantu ariko bazajya babibona. Rero mwirinde kuba mwabwira umwana ngo ubwo uragenda ute, ngo bimugiraho ingaruka z'ubuzima bwose, n'icyizere yaba yifitiye kikaba cyagabanuka kandi by'igihe kirekire. Icya kabiri, wabaye nka kanaka. Ababyeyi mukunda kugereranya abana banyu n'abandi bavandimwe babo, cyangwa se mukaba mwabagereranya n'abandi bana bigana, cyangwa se inshuti zabo. Ukamubwira ngo wagiye utsinda nk'inshuti yawe mwigana, wagiye witwara nka mukuru wawe, ubona ibyo urimo ari ibiki, uyu mugereranya n'abandi. Mureke abo uwo ari we. Nukomeza kumugereranya n'abandi, n'abavandimwe be cyane cyane niho biba ikibazo. Havukamo akantu k'ikibazo, ni havamo akantu k'ishyari, urwango no kutiyumvanamo. Wowe numubwira ngo wabaye nka mukuru wawe cyangwa mushiki wawe cyangwa musaza wawe, ntago azashaka kuba nkawe, ahubwo azashaka kumuruta. Hazemo akantu kihangana hagati y'abavandimwe. Ubwo rero murumva ko uba uri kubiba ikintu kitari cyiza hagati y'abavandimwe, y'abana bakiri n'abatoya. Wamureka akagenda ku rugero rwe, agakora ibintu uko abishoboye, aho guhora umugereranya n'abandi bimutera umutima mubi. Icya gatatu, ababyeyi mukunda kubwira abana, abandi barabibona gute, abandi bari gutekereza iki ntibamenye ko wakoze iki cyangwa habaye iki. Umwana ashobora kugira amakosa menshi, bajya bagira menshi cyane, yarwanye, yatsinzwe. Dufate urugero, yatsinzwe, ugahita uvuga ngo si abandi baratekereza iki. We azabona ko utamwitayeho. Nk'umwana azabona ko utamwitayeho, ahubwo witaye ku byo abandi bari gutekereza, witaye ku byo abandi bari buvuge. Wowe usa nkaho uri kwireba wowe wenyine, kandi uri gukomeretsa umwana. Rero umwana niba umubwiye ngo abandi baratekereza iki, nawe nakura azakura, bizamugiraho ingaruka, akure agendera ku byo abandi bazamubwira cyangwa abandi batekereza cyangwa uko abandi babibona. Azareba inyungu z'ibyo abandi Bazavuga cyangwa bazatekereza, we yiyibagize inyungu ze z'ibyo ari gukora n'impamvu ari kubikora. Rero mugerageze muhitemo amagambo muvuga mubwira abana. Icya kane, gutuma umwana yumva yakubera nk'umutwaro. Ababyeyi mujya mukoresha amagambo atuma umwana yumva kubera umutwaro. Urugero mujya mukunda kuvuga ngo wewe byari kuruta inda yawe ivamo, cyangwa se ayo magambo arakomeretsa, cyangwa se ukaba wamubwira ngo ujya untera umujinya nkicuza impamvu nakubyaye. Ubibwiye umwana, uko ubimubwiye niko ari bubyizere nyine, ari bubyizere uko ubimubwiye. Nimumubwira gutyo azatangira gutekereza ko akubereye umutwaro, azatangira gutekereza ko ari kukurushya, kandi wowe mubyeyi si kuri kubyumva, nuko ari umujinya gusa ubiguteye. Ariko umujinya ntibigatume ukomeretsa umwana wawe. Akenshi azatangira gutekereza niba koko akwiye kubaho. Ibyo bintu bishobora gutera kuba umwana yakwigunga cyangwa yakwiheba, cyangwa se akirinda kukubwira ikibazo afite kandi cyaba kinakomeye, cyangwa akaba yaniyahura. Kumwereka rero ko ari kukubera umutwaro ni ikibazo. Wimwereka ko umwana ari umutwaro, umwereke ko umukunze, mwereka ko kuba umukunda nyine umukunda kuko wamubyaye. Wimwereka ko umukunda kubera hari ibyo yakoze cyangwa hari ibyo atakoze ukaba wanamwanga. Icya gatanu ni ukunegura umwana. Ugasanga uri kumubwira amagambo nk'aya ngo dore uko kingana, ni kinini, ni ikidumbari, ngo ni akazingo, nta biro gafite, ngo reba urutwa afite. Kumunegura wowe uri kubifata nko gutebya, uri kumuserereza, ariko ni umwana muto, we ibyo ntabwo ibyo byo gutebya byumva. Oya, we ari bubifate uko wabimubwiye, ari bufate nyine ko ari akazingo, ari bufate ko ari ikidumba, ari ikiraho, ari bufate ko afite urutwe runini, kandi nyamara we wabivuze utagambiriye kumukomeretsa, ariko niko biri bugende, uri bumukomeretse. Rero ibyo bintu bishobora gutera ingaruka zikomeye cyane, umwana akaba yakwanga kurya kuko umubwiye ngo ni ikidumba ararabyibushye, ari bwiyicisha inzara yange kurya kugira ngo ananuke byibura ureke kumuserereza, cyangwa se akihata ibiryo byinshi kugira ngo akunde abyibuhe mugabanye kumuserereza. Murumva rero ko ibyo bintu mwita gukina cyangwa gutebya bitera umwana ikibazo. Ashobora gukura adakunda uko ameze umubiri we, ashobora gukura nta cyizere yifitiye, kujya mu bandi bikaba ikibazo. Rero mwituma umwana wawe cyangwa umwana wanyu akura afite ikibazo cy'uko yibona mu ndorerwamo, cy'uko ateye ukuntu, ahubwo mwigishe kwikunda uko ari, umubwire ko uko ari mwiza. Nutangira kumubwira ko ari mwiza akiri muto, utamubwira ngo darateye ukuntu, uko dore kirabyibushye kimeze gutya, azakura yizera ko ari mwiza. Nanakura akagira umuntu uzamubwira ko ari namubateye na nabi, ntacyo bizamukuraho cyane kuko akiri umwana ntawigeze amwangiriza hasi. Rero ibyo bintu mwita gutebya, ibyo bintu mwita gukina, gusererezanya, ugasereza umwana mutoya cyane, uko umubwiye ibintu niko ari bubyizere. Icya gatandatu harimo gutera ubwoba umwana, ukamutera ubwoba kugira ngo akore ikintu, ngo nubyuka ntabwo uri bumbone ndaba nigendere, cyangwa akamutera ubwoba ngo nudakora iki nzagusiga nigendere. Baramubwira kugira ako kanya uri kubimubwira uzi ko biri burangirira, ntabwo ari aho biri burangirire. Umuteye ubwoba ako kanya, akoze ikintu ku bwoba yuko uri bumusige cyangwa uzigendera, ubwonko burabubika bukazagira ingaruka mu myitwarire ndetse no mu mibanire n'abandi, yaba akiri muto cyangwa akuze. Azakurana akantu ko kutizera abantu, kwizera ko uwo ari we wese agerageje kuba nawe inshuti cyangwa gukundana nawe bizamugiraho ingaruka, azumva ko igihe icyo ari cyo cyose uwo muntu azamuta akagenda akamusiga. Murumva ko ikintu cyo kwizera ntago azaba akikwizera nk'umubyeyi, ndetse ntazizera n'abandi. Icya karindwi, gutuka umwana. Umwana akenshi iyo akoze ikosa uhita umutuka ku kanya nyine, bikigutera umujinya ukizamuka ugahita usohora igitutsi, bati wagicucu, wakigoryi, wakimara, uramututse. Uzi ko ari akantu kabaye ako kanya gato gahita karangira. Cyangwa se bamwe mu babyeyi mugahita mwongeraho ngo nta n'icyo uzimarira. Ayo magambo, icyo gitutsi umututse kizamukurikirana ubuzima bwe bwose mpaka akuze. Numutuka ari umwana ngo ni ikigoryi, nyine azabyizera, nyine mubwiye ko ari ikigoryi, nyine arumva ko ari ikigoryi, mubwiye ko ari ikimara, ari bwumve ko ari ikimara. Rero ni handi usanga handi unamubwiye ngo ntacyo uzimarira, nanakura ikintu cyose azagerageza gukora azashyiramo intege nkeya, kuko azi ko n'ubundi nta kintu azimarira, azabifata uko wabimubwiye ntacyo ahinduyeho rwose, nta n'icyo agabanyijeho. Rero mwirinde gutuka umwana, kumubwira ngo ni igicucu ntacyo azimarira, bimugiraho ingaruka, icyizere cye kiratakara, yumva ko nta kintu azigera akora mu buzima ngo akigereho, cyangwa nta n'ikintu azigera akora neza. Mwirinde gutuka abana banyu. Icya munani ni ukubeshya. Ukabeshya umwana kugira ngo abashe gukora ikintu ako kanya, ikintu wifuza cyangwa ikintu agomba gukora, ukamubeshya ngo ryama ndakugurira biswi, cyangwa ngo wemera gusigara ninza ndakuzanira bombo. Umubeshya inshuro imwe ntubikoze, umubeshya inshuro ebyiri ntubikoze, iya gatatu ntubikoze, azabona ko uhora ubeshya nyine, azagufata nk'umubeshya, ntago azigera kwizera. Si wowe gusa atazizera, nanakura no mu mibanire n'abandi n'imyifatire ye ntago azizera umuntu uwo ari we wese, nako nta n'umuntu azizera da, kuko wamubwiye ikintu wowe uri umubyeyi, wowe yumva ko uri umubyeyi ugomba gukora byose, ubwo niba utakimukorera uri umubyeyi azumva ko nta n'undi muntu uzabasha kukimukorera. Wimubeshya, wimubwira ngo ndagukorera iki, ukajya ukimusezeranya ntugikore, azagira ikibazo cyo kwizera abantu abo ari bo bose. Naho mwirinde kubeshyabeshya abana, mukeka ko ari utuntu duto ariko birabakurikirana bikaba ibintu by'ubuzima bwose. Rero ntitukabeshye abana, bantu mubyara abana mukabarera, namwe murera abana, ntimwirinde kubeshya abana batoya. Icya cyenda, hereza umwana. Ibyo akenshi bikunda kuba mu miryango ifite abana batoya batarutanwaho imyaka myinshi, ikaba ari umwe barutana cyangwa ibiri. Dufate urugero rw'umwana w'imyaka 4 ndetse n'umwana w'imyaka 3. Umwana w'imyaka 4 afite ikintu, umwana w'imyaka 3 arakiririye. Wowe nk'umubyeyi ubonye bibaye amarira, kujya gukemura icyo kibazo urabwira uwo w'imyaka 4 ngo hereza umwana, hereza umwana, hereza umwana, hereza umwana. Nawe ni umwana, nta tandukaniro riri hagati y'umwana w'imyaka 3 n'uw'ine. Wowe mubyeyi cyangwa wowe uri kurera abana, uri gukeka ko abo bana batandukanye, umwe akuze undi ari muto. Uw'imyaka 4 azumva adakuze, akenshi icyo kintu azanga no kukimuha, uhita umureba nabi, ahita akimuhereza, ntanarire ugire ngo ikibazo kirakemutse. Ariko ikibazo gito ukemuye kibyaye ikindi kibazo kinini cyane. Wa mwana w'imyaka 4 uvindimwe n'uwo nguwo w'imyaka 3 azakura adakunda uwo nguwo muto kuri we, kuko abona ko ikintu cyose yifitiye uwo muto akakiririra bakimwaka bakakimuha. Azumva ko nyine mutamukunda, mwitaye kuri uwo muto cyane, biba ikibazo, nanakura hazavamo akantu k'ishyari, wa wundi mukuru agirira ishyari umwana mutoya, kuko buri gihe wamye umubwira ngo hereza umwana, hereza umwana. Aho kugira ngo ugumye umubwira gutyo, shaka ubundi buryo ukemura icyo kibazo utamubwiye ngo hereza umwana. Niba nakura wenda hakaba ikintu bikaba ngombwa ko umwana muto ari we wenda muharira ikintu, nakura waramubwiye gutyo ngo hereza umwana, azaba ati ni kwa kundi byahoze nyine, nuko byamye, buri gihe niwe baharira ibintu byose. Icyo gihe ntabwo ntacyo bizaba bimubwiye ko anakuze, azaguma muri ya nguni yuko yari mutoya, buri gihe muhora mubwira ngo hereza, hereza. N'uwo mutoya bizamugiraho ingaruka, azumva yuko uwo muto nyine kuko ari we muto, ibintu byose niwe mugomba kubihereza, niwe mugomba kubiharira. Urumva muri kurema akantu katari keza hagati y'abana kandi bava indimi. Shaka ubundi buryo ukemura icyo kibazo, aho kugira ngo uhore ubwira undi mwana kandi nawe ari umwana ngo hereza, hereza umwana. Mubikosore. Icya 10 ni ukwiriza. Abana batoya barira kenshi ku munsi, ubaze n'inshuro bariza ntago wabivamo. Umwana arira kuko hari ikimubabaje, wowe uri mukuru, we ni umwana. Icyariza umwana we ntago cyakuriza, wowe uragisuzuguye, uri kubona ko ari gito, kandi umwana ararize kuko koko ababaye. Rero wisuzugura amarangamutima yiwe, muhoze aho kugira ngo umubwiye ngo se uguririza mu biki, Ngo si ubwo kuri rubaye iki, ngo ntukarizwe n'ubusa. Ntabwo arijijwe n'ubusa, arize kuko hari ikimubabaje. Rero aho kugira ngo umubwire gutyo, umuhoze uramukunda n'umwana wawe. Rero uha amarangamutima y'umwana wawe agaciro, abone ko ubyitayeho, kuko azanababara anabiguhishe kandi ari ikintu gikomeye cyane amukomerekeje. Rero ayo marangamutima, yaba ubona ari akantu k'amafuti, yaba ari gatoya, gaha agaciro, kuko urugero rwe, imitekerereze ye n'imyaka ye abifitiye uburenganzira bwo kubabazwa n'ako kantu gato, kuko nawe aracyari muto. Icyo cya 10 cyari nacyo cya nyuma cyacu. Babyeyi, turegera ngo tubabwire yuko tubizi ko mukunda abana banyu, mubabyara mubakunda, murabakunda cyane pe. Nta nubwo muba mugambiriye kubakomeretsa cyangwa kubababaza, ariko amagambo matoya muvuga abaremereye kurusha uko mubikeka. Rero mu gihe ubwira umwana wawe, hitamo amagambo ukoresha kugira ngo atazamugiraho ingaruka mu gihe cy'ubuzima bwe bwose. Rero mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Kora subscribe, like na share, comment, utubwire ibyo wifuza ko twaganiraho ndetse n'uko ubitekereza. Mwakoze kubana natwe, naho utaha.